Masasu yaranje kuza arabira kurikirana ubwo yongere no harasa masasu ageze muri 7 gutyo abona batamusubiza yarasiye wabo muri zone netre mu byukuri yarasaga ari mu gihugu cyabo kandi urumva nago ari kumurasa kiri wabo ko babashaka kumenya target afite ngo ni iyihe abo ni bamwe mu batuye gimwenge bagisenyu wa karere ka Rubavu babonye umusirikare wo mu gisirikare cya Kongo FARDC agera ku butaka bw'iki gihugu maze karasa yerekeza mu Rwanda bo amazina yanyu banyita Nzabintwari GDO nuye mu makoro none kuvuga rero mu masafa atasa mu masaha 4:05 abayeho iraswa rikomeye cyane riturutse mu gihugu cya Kongo ubwo haje umusirikare ntiyari yambaye teni aza afite imbunda arazahagarara mu gice cya Kongo ariko wegera mu murima yo mu Rwanda nibwo yatangiye aba afashe imbunda yarafite arangije arasasa rya mbere arirasa ryerekera ahagana kubagira niko kwita abasirikare mu Rwanda bamubona abonye ko wari hirya yamubonye abanza kuryama hasi aryamye hasi arongera arahaguruka arasasa rya kabiri abantu ntago bamusubije nibwo yongereho no harasa amasasu ageze muri 7 gutyo abona batamusubiza bo arongera araryama ategereza kubyuka nibwo bagenzi be mu gihugu cya Kongo baje baramugota baramuzenguruka baramufata nitwa Karangwa Faustin ntuye muri umudugudu w'iyobokamana ari kugera ku mupaka bo amasasu yaranje kuza arabira kurikirana ayo masasu abiruka yarari gukurikirana abaturage ko twebwe dutuye ku mupaka tumenyereye iby'amasasu ko muri Kongo tuzi ko ari abasazi nyuma y'amasasu abiri havuze amasasu menshi y'urufaya kuko byagenderaga ku matawa abasirikare bari ntiyarasaga abaturage ahubwo yarasaga abasirikare bari ageze imbere gatoya araryama arasa aryamye bagenzi be baraza baramukavaringa cyangwa se wenda bari bashaka no kugira kumufasha ngo nabatabarasa kumufata kugira ngo nabatabarasa bahita amufata baramwirukankana ariko nta kibazo cyabaye kuko nta n'isasu ry'umunyarwanda ryarashwe abo baturage bakomeza bavuga ko ubwo musirikare yarasaga batagize ubwoba ngo ubwo bamufashe nk'umusazi wari umaze kunywa ibiyobyabwenge nta muntu wigeze uhunga ahubwo urebye baje gushungera umusazi kuko benshi bahageze hano hari huzuye abantu bareba muri Kongo rwose nta munyarwanda ntabwo tugira ubwoba ngo hari uwaturasa kuko ingabo zacu zitubereye maso mbo twe ntabwo duhunga kuko ibi ni ibintu tumenyereye ni ibintu bahora bakora iyo bahaza itabi bahaza urumogi ni ukuvuga ngo imwe bafite imbunda haza itabi agomba yumva ko yarasa mu Rwanda urumva ni ibintu bibarimo kuko niba umusirikare wa Kongo agenda akanywa itabi akanywa na kanyangazi wabo akumva ko ikibazo yakimura ari uko arashe mu Rwanda tumva ko ni ibisanzwe nta munyarwanda kandi abanyarwanda ntabwo tukigira ubwoba ko dufite ingabo ziturinze ntabwo twahunga umusazi ubu twe nta kibazo dufite imitima iracyari ya yindi akazi karakomeje biranaga ibintu byo kudukanga kuko ni ibintu twamenyeye isaha n'isaha twe turiteguye nk'abana b'abasore ndetse nk'abanyarwanda dufatanyije n'ingabo zacu ntago abakongomani bashobora kudukanga ku murongo wa telefone itangazamakuru riganira na Tuyishimbe Jean Bosco umunyamabanga nshingwabikorwa w'umujyi wa Gisenyi yatubwiye ko ngo ibyabaye ntacyo byahungabanyije ku mutekano w'abanyarwanda cyangwa se ku buhahiranire hagati y'ibihugu byombi abaturage bameze bizeye inzego z'umutekano zabo bahagaze neza ibikorwa biri gukomeza hagati ubutwererane ubuhahirane burakomeje hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi nabo biteze gutangira amakuru ku gihe y'icyashaka kubahungabanya abakomeretse nta n'uwahasize ubuzima keretse inzu y'umuturage ariko nayo yangiritse bidakabije mu bindi bivugwa n'abo baturage ngo nuko abanyekongo bashaka kugerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda bizabagora ibyo bajyanye nko gufata umutwe ukawunyuza mu mwenge w'urushinge twabaye nko gucisha umutwe mu rushinge ntabwo byanashoboka rero nta munyarwanda ugira ubwoba rwose abanyarwanda twashize ubwoba ko dufite ingabo zitureberera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ndi mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mwogo niho bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko babangamiwe n'amafaranga ava ku 100 akagera kuri 300 mu gihe bakoresheje iyi nzira iri mu gishanga cya Mwogo kibahuza n'umurenge wa Ntaramaho muri Kanzenze aba baturage bakavuga ko ibitakagombye kuba bikwiye kuba bakwakwa aya mafaranga nk'uko bamwe mu bo twaganire babidutangarije nkabona se kwicishiriza mihene hano umuntu aza kwiragirira ubwo bigasaba ko bamubwira ngo abyihorere tukajya gucishigiriye kuko mutayatanze ngo tutatengura amateme gute ihene ngo yo zigiye mu iteme ngo ziratengura ariko mutanze ijana barabareka
udutanze amafaranga baratureka. Umaze gutanga ngaho gereranyije nkobo bigize muri aya masaha. Ngenda. Wowe ngenda yatanga. Nindi yaguha? Eh? Nindi yaguha. Mama. Mamira ayamaye ndayatanga. Utayatanze ubwo ntihanyura muhanzi. Wapi bagusubiza inyuma. Kandi bavuga ngo witatanze barakureka. Oya nago bari bandeka nge. Barabeshye. Badira ute? Bahita bakubwira ngo subira inyuma niba nta mafaranga ufite. Turahasorera kubera ko nyine navuga ngo ni koperative y'abantu 60. Ikora iki? Na ni koperative yitwa Huguka Muhinzi wa Mwogo. Turukora ibintu by'ubuhinzi ariko nahangaha tugakora kugira ngo dukore inzira abagenzi banyuremo. Uhanyuze nyine bigenda gute ko bamusoresha bwito? Nk'umuntu nyine asora igiceri cy'ijana, umuntu na moto agasora 300, umuntu n'igare agasora 500 kugira ngo amafaranga dufashe gukora iteme kuko hari igihe haza n'imyuzure ikadusaba gusohora amafaranga menshi. Ni ukuba kumwishakira igisubizo. Twihangiye umurimo. Muri rusange nyine uciye hano ngo kwaka umusoro ukawutanga. Wiki se uwo musoro uba ari uwiki? Uko wakozwe inzira hano nyine mwiri iteme niyo ubutangira. Oya uba wishyuye ijana gusa uba wemerewe kubaca kugira bwije. Bakomeza bagaragaza iby'iki kibazo ndetse bakavuga ko ubuyobozi bwa kagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo aya mafaranga y'umusoro wako ashobore kuba yakurwaho. Nyine nuko aje barwemeza mirimo nyine bakikora koperative na wundi muntu wabivangamo kandi basorera leta. Beto ubwayo nishyiramo imbaraga nk'uko turi kubyumva ku muhanda bashaka kuko rujyajya ku kibuga cy'indege bizaba bitworoheye. Ni mu gihe kandi bamwe mu bishyuza aya mafaranga twaganiriye batubwira yuko nta n'inyemeza bwishyu bajya bahaba abaturage mu gihe baba batanze aya mafaranga yo kunyura muri iyi nzira, ndetse banagaragaza yuko inzego z'ubuyobozi bwite bw'aka karere ka Bugesera buzi ko aya mafaranga aba baturage bayatanga. Nitwa Uwingabire Vestina, ndi umwe mu koperative bakora hano mu iteme nyine gushaka inzira abaturage banyuramo. Nyine iteme ni iteme rikunda gucika, ubwo rero dufata ibyatsi hirya no hino tugatindamo kugira ngo haboneke inzira abantu banyuremo, banyure babone inzira ya hafi. Kuko kujya kukanzenze kwari ukuzenguruka za hariya za Nyamata, ariko hano harimo inzira ya bugufi nyine uhita ugera utavunitse. Nyine umuntu ni ijana, umunyemoto 200, umunyegare ni 500. Ugatangwa gute mu muhinyemeza bwishyuza? Oya. Harimo uwishyura ukwezi. Harimo nabishyura uko hanyuze. Uko hanyuze akishyura amafaranga niba ari umumotari 200, niba ari umuntu w'umugenzi 100. Umuyobozi se urabizi ibi ngibi? Urabizi. Hari inyemeza bwishyu mu butanga se kuri ayo mafaranga abantu baba batanze 100 n'ayo 300 n'ijana 50? Turasora 40,000. Uyu uyatanze ari icyo mu muha kigaragaza ko yatanze nk'ikimenyetso se? Hari igihe dushaka utunomero tukabaha kugira ngo nyine naza angaragarize ko yishyuye. Ibyatumye tugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Bugesera kucyo baba bagiye gufasha aba baturage badafite amafaranga yo gutanga kugira ngo bashobore kuba baca muri iyi nzira ntibyadushobokera. Iyo biza kudushobokera tukaba twari kubabaza koko niba aribo bemereye iyi koperative kwishyuza aya mafaranga aba baturage banyura muri iyi nzira yo muri iki gishanga cya Mwogo. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mwogo. Uyu mubyeyi avuga ko kurasa umusore yahamagawe n'uwise umubikira amufitiye ubutumwa bwa bikira muri mwamikazi wa Kibeho mu ijwi rituje ndetse n'indirimbo yitabiragaho bituma mwizera. Yavugaga ngo mukobwa wanjye agakoresha amasengesho indirimbo yitabiraho ngo zanjye nyagasani ngukurikire ndabirana. Ubuzima bwanjye bwose ngukoreye. Akomeza avuga ko nyuma yo kumwizera yamubwiye ko Bikira Mariya yamweretse ko afite ingurube ko agomba kuyigurisha akohereza amafaranga ko bashaka kwishyiramo amashitani maze akayashyira kuri iyi nimero ya telefone arabikora. Njyewe kurasa umusiyo nijoro
nabonye message message umwe ari umupadiri umwe yigeze umupadiri undi yigeze umubikira baravuga ngo ngenereswe ibyanjye ngo bereswe ngo ko mfite ingurube ngo kandi ngo iyo ngurube ngo barayiroze ngo ninyigurishe ngo amafaranga ngo nyohereze ngo ikibeho ngo padiri mukuru wa paruwasi ya Kibeho ngo ayasengere ngo noneho ngo bazampereza inka ngo simbura iyo ngurube ngo kubera ko ntayikuye ngaho ngo ibintu bayishyizemo ngo yazarya abantu ngo ikabamara nanjye nyine ngira ubwoba nyine kubera ko ndi umukristu gatolika nahise numva ko masira atambwira ibintu ambeshya kandi nzi ko ariko yereswe ibyo ku butaka butagatifu numvise ko ubwo butumwa batavuga batabeshyira Bikira Mariya iryo kosa batarikora nyuma yaje gusabwa andi 5,000 agira amakenga ajya kubaza polisi ndetse na kiliziya hashize akanya wa undi witaga umubikira aza kumutera yigize Nyabingi ko natayohereza amwica n'umuryango we ubwo nahise nyigurisha tubwabe Bikira Mariya ubivuze wenda ibyiza biri imbere bite nayigurishije 90,000 itanyajyana nyine inyajyana ku mwejenti noneho maze kuyashyitsayo barongera barampamagara ati warayohereje se narayohereje amafaranga twayabonye ariko padiri mukuru adutegetse ko twohereza ibindi 5,000 kugira ngo ari asinye impapuro zo kohereza abantu b'impfubyi n'abakene batishoboye ubwo bya 5,000 rero kubera ariyo nari nshungiyeho nta kindi kintu mfite kera kirabura narayabuze maze kuyabura ndagenda mpereza umuntu telefone namubwira ati ntiwitaba uyu muntu wumve ibintu ari kukubwira uwo muntu akumva ni umubikira akumva n'impuhwe z'imana zimurimo akumva ni umubikira uyu mubyeyi bararira yo kwarika kuko iyi ngurube ariyo yari kuzagurisha akajyana abana ku ishuri ikibazo kirimo n'icyo kibazo cy'abana bari kujya ku ishuri kuko njye ndi kuri ndasinziriye nagerageza gutiza nkumva umutima uri kunsimba ndikwibaza ati nta iyo ngurube ni yonyine twari dufite kandi njya nteye amahoro tuyabujijwe n'abantu bari kuza kutwihishamo nta kindi kibazo kindi twari dufite Jean Claude Ntirenganya umukozi mu ishami rishinzwe gukumira ibyaha mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB avuga ko batazihanganira abakora ubu bushukanyi kandi yizeza abaturage ko bitazabananira nuko ikoranabuhanga rikora bakatugirya ariko ibyo ntabwo bikwiye ntabwo ari indangagaciro y'umunyarwanda ntabwo dushobora kwicara ngo tubyemere tugereke akaguru ku kandi tuzi ko hari ikibazo kimeze gutyo twaba turimo dukora ntabwo icyo twaba turimo dukora ariko mbizera neza ko ibyo bitazakunga ntabwo bizashoboka tuzahangana nabyo kandi ntabwo bizananira kugeza mu mirenge ya Nkungu Nyakarenzo na Gashonga mu karere ka Rusizi mu mezi atatu urwego rw'ubugenzacyaha RIB rumaze guta muri yombi barenga 70 baragwa ibyaha by'ubwambuzi bushukana bakoresheje telefone wakishanga ugafata akagendo kawe cyangwa se niba byaba bigukundira inondo mobile money ukaba wagurira agakarita ku inimero yacu tukino k'igihumbi Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.